Yes, nkuko rero Serge Kayitare Nsabimana yibabwiye twageze mu isaha ya Gorilla Games turi saa 7:34 kuri screen niko banyereka ndetse n'amasaha mufite mwiguriye twageze rero mu kanya ka Gorilla Games kabisa mukanda kanyenyeri 8:8 urwego yandikishe umunsi kubera ko ibyo mbona babwira ngo yandikishe ibyiza byaje mugiye kubibona hano mfite sheke ya miliyoni 10 urumva dore ngiye reka ngiye mitina nikingiriza mwayibonye miliyoni 10 zimbumbe ubwo rero mwiyandikisha umunsi kugira ngo ibintu bigende neza cyane ngo muzatsindire miliyoni 10 kandi akanyeri 8:8 urwego ukurikiza amabwiriza cyangwa se unyure kuri washata akadomo play gorilla games akadomo.com cyangwa se ubahamagara 0788383309 cyangwa ubagane ku mabranche y'abatandukanye ngiye nkundi nyamirambo cyane Chris wiriwe bimeze bite muri gorilla games muri gorilla games bimeze neza nk'ibisanzwe ndetse abantu barabibona none uyu munsi ko ntaje njyenyine cyane burya ibikorwa birivugira niyo mpamvu nazanye na Bizimana Felix nk'uko abantu babibona kuri sheke cyane barabibona kugira ngo uyu munsi noneho yitangire ubuhamya kuri izi miliyoni 10 yatsindiye abantu barabizi ko tugira promotion ya jackpot iba mu cyumweru kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu tuba tugufitiye imikino 10 yo muri weekend ushobora kubettingaho ukavuga uti umukino uzarangira gutya ni ekipe izatsinda cyangwa se ama ekipe azanganya hanyuma rero kuri jackpot ya tariki esheshatu z'ukwezi kwa gatanu kuri mwaka ubwo ni muri weekend yashize umunyamahirwe Felix Bizimana yabashije gutsindira jackpot yegukana intsinzi ya miliyoni 10 y'amafaranga y'u Rwanda jackpot rero ni imikino baguha 10 bagukorera ipari wo gushyira amafaranga 500 wowe ukavuga uko wumva izagenda iyo birangiye gutyo neza uko wabivuze miliyoni 10 zawe urazitsindira Bizimana Felix kaname akira sheke ya akira sheke ya rwose kandi felicitation kuba waratsinze muri Gorilla Games miliyoni 10 kabisa ubuzima bugiye guhinduka ndabeshya Bizima ntabwo beshya ungira ijwi nk'umuntu ufite miliyoni 10 ariko ntabwo beshya niko biri byagenze bite duha ubuhamya byagenze gute wasesenguye gute izo mace kugira ngo wicare uvuge uti iyi ngiyi ni bizagenda gutya tunyuriremo muri make rwose umwanya ni uwawe muri make muri make nabikoze kuri telefone nkanda akanyenyeri 8:8 urwego nshyiramo password banyereka gukanda 9 guhitamo jackpot yego hitamo njya kuri 3 selection ngenda nselectinga amakipe bw'amahirwe ararya yes usanzwe se bwari ubwa mbere ukoze jackpot ugiye kuri jackpot kuyuzuza cyangwa urusanzwe uzikora wenda bikanga cyangwa hakangamo nk'amaci kuko Serije we yarayikoze ubushize maci ebyiri zonyine ziramwisoba ariko niyo njyewe namubwiye ngo ayikore namubwiye ko bizagenda ubwo we arabihindura nari nsanzwe nyikora ugasanga hari ya 5-6 ntiyariye ariko nsinshike intege nkakomeza none byagenze neza byagenze neza usanzwe se utuye hehe donc aho ubarizwa ni igicumbi igicumbi hano hirya ni hafi amafaranga turagezeho mu isaha imwe Gorilla Games se watangiye kuyigiku donc wabaye umukiriya wayo ryari umaze nk'igihe kingana iki utega ku mikino mu buryo bugiye butandukanye 2022 nari natangiye kujya nterekaho imitungo imyaka 3 yes ugenda urya make Manchester ikaguha nabo bakanijya Arsenal ugashyiraho none uri miliyoni 10 neza cyane uburumva umeze ute muri wowe bakikubwira ati Bizimana Felix watsinze wumvisha umeze ute miliyoni 10 nagara amafaranga make narishimye birumvikana donc ariko ya hanyuma se madamu wawe uri mariye se cyangwa uracyari nkanjye ndacyari umuhungu ni amafaranga navuga ko atari make muri iyi si turimo ni amafaranga uzi ko aya mafaranga yakujyana i Burayi ukanagaruka yaguhindura ubuzima hano ugomba kuyakoresha uhindura ubuzima cyane hanyuma Chris muri jackpot kuva wa mwanya upgrade mukayishyira kuri miliyoni 10 ndibaza ko yari wa mbere Felix ni ufunguye inzira abandi reka twizere ko ubwo wa mbere abonetse noneho n'ubutaha aho dukurikiye kuri BTN TV ariho ushobora kuba wa kabiri tukazaba turi kumwe hano hanyuma Felix miliyoni 10 ni zawe rwose ubundi abandi bajyaga bazitsindira noneho ugasanga
ni benshi babihura ari benshi uyu munsi niho uciye gahigo ko vuba bayivana kuri miliyoni zirindwi ukajya ku icumi niho witsindi ni iki wabwira abantu cyangwa se n'umuntu uyu munsi uvuga uti mfite ubwoba bwo kuba nashyira kuri Weekend Jackpot akaba nyine betting match zisanzwe za imwe imwe cyangwa kuri pari eshatu ni iki wabwira abantu noneho donc bataragira umutima wo kuba babettinga muri Gorilla Games gira nk'ubutumwa bagenera icyo nababwira ntibagerageze bakene mu rugero ntibaterekaho imitungo yose kuko ushobora kuyiterekaho ejo ugasanga ukaba urandi uzashyiraho kuko nk'amahani igomba gutsinda muri wikendi ukajya gukodesha kandi wari ufite aho uba ntibashyira mu rugero ariko ntibagerageze nabo bazatsinda hanyuma wowe ukoresha ubu buryo ukoresha gukanda akanyenyeri umunani karindwi umunani urwego cyangwa uca kuri webusayiti nyura kuri akanyenyeri umunani karindwi umunani urwego niho wakoreye ipanuze wujurije iriya Weekend Jackpot cyane rwose niho wayisanze yego ikirisi birakunda birakunda cyane urumva ko na wa muntu uba utekereza ko wenda ibi bintu kubikora ari kuri smartphone yego biroroshye ufite agatelefone gato iyo ukanze akanyenyeri umunani karindwi umunani urwego ushobora kubetinga bisanzwe cyangwa se ukanabetinga kuri Jackpot ya Gorilla Games hanyuma tukiganira na Chris tugira icyo uvuga kuri iyi win ya Bizimana Felix hanyuma tunakomeza duhana izindi gahunda ziri muri Gorilla Games bisanzwe ya so win ya Bizimana Felix icya mbere namubwira ni ukumubwira ngo congratulations hanyuma ikindi twamushishikariza nka Gorilla Games ni ukumubwira ngo abize mu bwenge amafaranga atazayapfusha ubusa ariko nawe twabonye ari umuntu w'umugabo yafite imigabo n'imigambi afite twumva ko koko ibintu bimeze neza kandi nta gucika intege ni ugukomeza kubetinga na Gorilla Games ariko ukabetinga mu rugero nk'uko nawe yabyivugiye buriya imikino y'amahirwe siho ushakira ubukire no kuba abantu wenda ntibabone yatsindiye miliyoni icumi niyo mpamvu tuba tworoheje ibintu tugashyiraho ko ari amafaranga magana atanu kandi ukaba wemerewe inshuro imwe mu cyumweru kugira ngo buri cyumweru wowe ugerageze amafaranga magana atanu yo ku cyumweru ukagerageza amahirwe byaguhira nka Felix sawa bitanaguhira ugakomeza ukagerageza n'ubutaha bishobora kuba bigurira kuko yatubwiye ko kuva uyu mwaka watangira agiye agerageza ariko iyi ngiyi niyo yabashije kumuhira so nawe rero dukurikiye ushaka kwiyandikisha muri Gorilla Games ni ugukanda akanyenyeri umunani karindwi umunani urwego ugakurikiza amabwiriza iyo utariyandikisha ntubona bakubwiye handitse register cyangwa se kwiyandikisha ubona uko utariyandikisha biragusaba nimero y'indangamuntu yawe bikagusaba kuba ufite umubare w'imibare ine w'ibanga uzajya ukoresha hanyuma kuri website yacu uca kuri playgorillagames.com ushaka gukinira jackpot ushobora gukanda ahanditse GG Jackpot kuri website yacu cyangwa se nubona kariya kabana turiya tubana tuba dusilayidinga tuhavaho kamwe hajyaho kandi nubona kanditseho Weekend Jackpot akugakandaho hanyuma ugahita winjira muri jackpot yacu ubona ahanditse play jackpot ukemeza hariho ya mikino icumi twakubwiye nk'ubu ngubu iyi wikendi umuntu uri kudukurikira ahita ajya akareba yego hanyuma umukino umwe kuri umwe ugenda ukora na lise ukavuga ngo bizarangira gute amahitamo aba ari atatu win one ni ekipe iri mu rugo gutsinda draw ni ukunganya win two ni ekipe yasuye kuba yatsinda yego so uragenda ukora amahitamo gutyo mpaka birangiye wemeze rero gusaba ko ufite amafaranga magana atanu kuri konte hanyuma uhite ukora jackpot yawe hanyuma nimara kuba successful imikino nirangira watsinze nawe nta kabuza icyumweru gitaha niwe twazazana hano hanyuma kuri iyi gahunda za Gorilla Games nagira ngo mbe nk'umaze abatsika abantu mu minsi ishize kuri social media zacu twe twavuze ko dufite agashya aricyo nashakaga kuvugaho uyu munsi mu cyumweru gitaha tugiye kulanchinga gahunda nshya ya Gorilla Games cyangwa se uburyo bushya bwo kubetinga bwitwa nyemeza nyemeza akaba ari uburyo noneho tugiye kujya twemerera abantu kubetinga hagati yabo njyewe na Saddam tukavuga tuti kuri uyu mukino Manchester igiye gukina uri gufana Manchester ngende kumva bitari ko biragenda aho kugira ngo betting kuri ziriya odds za Gorilla Games tukavuga tuti intego turashyiraho ni ibihumbi bitanu ndazana bitanu nawe uzane bitanu urumva ibyo ubundi byakorwaga muri ubwo buryo bw'amagambo
rimwe na rimwe wampamagara akubwira nti agenda man ntabyakunda ariko ubu ngubu noneho twabazaniye uburyo bunizewe kandi bufite umutekano ushobora kubikoraho n'inshuti zawe ubwo buryo rero tuzabona nshinga mu cyumweru gitaha buzabuboneka kuri website ndetse na USSD yacu ku buryo noneho usibye kuba wategera kuri Gorilla Games noneho wanatega hagati yawe n'inshuti zawe kandi gashya dufite muri iyi minsi ku bantu badukurikira ku mbuga nkoranyambaga barabibonye ko ubu ngubu iriya mikino ya NBA playoffs mwari muri kuvuga iri no kugenda igera mu mpera za semifinals ni ukuvuga ngo ubu ngubu ku muntu uri kubettinga kuri iriya mikino ya NBA anyuze kuri Gorilla Games ufite amahirwe yo kuba watsindira tike yo kujya kureba umukino wa ball abantu baziriya BAL Africa League izaba muri Kigali Arena guhera tariki 27 so kuri 27 yo ku mukino wa nyuma ufite amahirwe yo kuba watsindira tike ya VIP rwose yo kuba wajya kwirebera uriya mukino umeze neza icyo bigusaba nta kindi ni ukubetinga kuri NBA Playoffs kuri Gorilla Games hanyuma nsoza nakwibutsa abantu yuko ku munsi w'ejo turaza kuba turi mu karere ka Rubavu kuri wa gatandatu ah mara ni data badukurikiye kabisa ejo ku isoko hariya tuzaba twatwitse tuzaba turi kumwe n'abahanzi the same n'abahanzi birubavu the same ubwiro the same abiru abiru tsinda rikomeye cyane ndabazi cyane hakaza Shafi Ntwari n'undi muhanzi hariya hanyuma none tukazaba twanabazaniye Bulldog murongo kemozera zabari hariya hepfo so ku bantu rero bashaka gusobanuza Gorilla Games ari umuntu tuvuze ibi bintu ariko akaba hari utuntu atumvise neza dushaka gusobanuza hari wagize ikibazo mu gufungura konte hari mu kuyikoresha kubitsa kubikuza hazabara abakozi ba Gorilla Games baje kugira ngo bagufashe bagusobanurire kugira ngo bagusobanurire ubashe gusobanukirwa ibintu byose muri Gorilla Games so narakira abantu rero kuzahaboneka nejo kwa gatandatu guhera saa sita n'igice hariya Rubavu ku isoko tuzaba tubaye nka Gorilla Games ndumva ari ibyo nabwira abantu Bizimana Felix bimeze bite Gorilla Games rero ubu ngubu ugomba kuba ambasaderi wayo Gicumbi and brand ambassador bana kabisa bagusinyishe ukurukoza amateka bazagushyire ku cyapa Gicumbi rwose ujye ukangurira abantu ko gahunda zifashe ibyo Juma zi miliyoni 10 urazibona utese Hanyuma kirisi uyu munsi umuntu ashobora hari abantu bajya baduhamagara ngo wenda akaba yabetinze ariko amafaranga akanga kuvaho biba byagenze gute yabahamagara akaba ngo hari ukuntu umuntu abetinga akarya nyine akagira win noneho ngo yabikuza ngo amafaranga nyine agatinda kuza biba byatewe n'iki n'imiyoboro iba yanze ni ikintu duhora dusobanurira abantu ubu byaragabanutse ntibikiba cyane ariko abantu bajya babyumva ko kuba tubaha tekinoloji zigira ibyazo cyane imiyoboro ihurirwaho n'amatransakisiyo menshi cyangwa se abantu benshi bahuriyeho bikaba byatwara umwanya ariko niba bitabaye ako kanya ntukagire impungenge amafaranga yawe ntabwo ashobora kubura wenda ngo aburirwe irengero nyuma yaho urayabona mu gihe kidatinze cyane hanyuma muri gahunda nk'izi ngizi zirimo amafaranga menshi hari igihe wenda nk'umuntu yatsindira ukavuga ngo bizaguhenda mu byiciro Gorilla Games ubundi iyo umuntu yatsinda mpita mumuhereza uba arayazamukana Felix reka tubaze Felix Felix ifaranga ukiritsindira byagenze gute nahise nyakenyera cyane uri nayo cyane rwose ntabyumvishe rero zansoresore zitega abantu Felix amafaranga ari kuri konti ntabwo agenda no mu mufuka sibyo Felix ari kuri konti ubwo rero Chris hari ikindi se wavuga nk'umuntu nk'intumwa ya Gorilla Games ntabwo waba uri kivuga kuri Gorilla Games ikindi rwose ihangane icyo nabwira abantu ni uko weekend yageze ikintu ni myinshi shampiyona ziri kugera ku musozo amakipe rero arimo arashaka kwitwara neza arashaka big four kurangiza mu makipe ahagaze neza hari izishaka shampiyona cyane zishaka kudasubira inyuma ngo zimanuke hasi so rero ahangaha niho action na urugamba ruba rukomeye buriya kera twajyaga tureba amafilime byagera mu bice bya nyuma gatatu gati noneho twageze muri finale cyane ahangaha agomba kuboneka so urugamba rero niba rukomeye nawe niho amafaranga yawe ugomba kuyabetingera kabisa ekipe ubona ko ifite ishyaka harimo odds ziryoshye cyane muri iyi minsi Gorilla Games kabisa murabizi kuri odds dora turi aba mbere mu gihugu biroroshye wabikorera aho waba uri hose
buriya hari abantu tujya tunavuga Gorilla Games yahamagara cyangwa se yatwandikira gatoza atariko mukoreraho ubundi. Rero icyo nakubwira nuko Gorilla Games iba hose mu gihugu cy'u Rwanda aho waba uri hose, ugiye kuri website yacu playgorillagames.com cyangwa se ugakanda akanyenyeri 8/8 urwego ushobora gukoresha Gorilla Games. Hanyuma se nk'ama office mufite hagiye atandukanye, ngenzi y'inyamira muri nayo nkunda cyane. Turaturanye neza cyane iriya y'inyamirambo. Hari Nyamirambo ari ya kuri 40, hari Remera ku nyubako yo kwa Mutsindashyaka, dufite muri Muhanga wabaserije inyubako ikoreramo Koje Banke turimo hejuru yaho, hanyuma tukagira muri Rubavu. Rubavu abantu babo nabo dufite service center iri hariya hafi n'isoko, hanyuma noneho tukagira na Musanze. Musanze turi kuri etaje ukinjira mu mujyi wa Musanze, etaje ibanziriza isoko rishya rya Musanze, isoko rya kijyambere rya Musanze rya Goyiko, aho bita Goyiko. Etaje ibanziriza kabisa, turimo kuri floor ya kabiri, wahadusanga ubaye ufite ikibazo, ubaye ushaka gusobanuza, ubaye hari n'igitekerezo, ndetse kandi umuntu uri ahandi mu gihugu nubwo tuzagenda dukomeza ku expandinga, nabibutsa yuko dufite nimero tubonekaho 0788383309. Iyi ni nimero watubonaho igihe icyo ari cyo cyose ufite ikibazo, ushaka kubaza, ushaka gusobanuza, ushaka kuba ufite n'igitekerezo. Wakishije kuri iyi nimero. Turi no ku mbuga nkoranyambaga Gorilla Games Rwanda, Facebook, Instagram ndetse na Twitter. Aha ngaho ndararikira abantu kudukurikirana cyane kuko dukunda gutanga amabonus. Buriya abantu muri iyi minsi bari kutubwira bati bonus ko zabaye nke, ariko kuri social media aho ziruzuye ziba zihari nyinshi cyane. Buri munsi uko umukino uhari turakubwira tuti uyu mukino urabona rindi uratsinda igitego cya mbere, niye ekipe iratsinda igitego cya mbere, cyangwa se tukakubwira tuti turabona birarangira ari ibitego bingahe, cyangwa se niye ekipe iratsinda, bitewe n'ikibazo cy'umunsi uba ushobora kujyaho mu gihe twabishyizeho, ukaba wakora prediction yawe ukabasha gutsindira bonus. Mugende mudufollowinge ni Gorilla Games Rwanda, Facebook, Instagram ndetse na Twitter. Ndumva ari ibyo. Hanyuma kuri iriya gahunda yo gutsindira itike kugikorera finali ya BIL, wowe icyo usabwa ni ukuba wateze kuri iyi mikino gusa, nta bindi. Imikino ya NBA playoffs. System ibereka abantu abo bantu, hanyuma ikazafata umunyamahirwe. Yaba wenda akavuga ati wenda ikazi ejo izatsinda igatsindwa, ibyo bimwe icyo gihe iyo yavuze byaba bitaba ayo mahirwe aba ayafite. Upfa gusa ko wabikoze. Serije rero nayitsindira azajyane sheri we. Uzajyane sheri wawe cyangwa ufite benshi. So ubwo rero ndumva ari ibyo ngibyo. Felix nk'umuntu w'umugabo w'umutaramu, gira nk'ijambo ubwira abadukurikiye cyane cyane abakiriya n'abatari abakiriya ba Gorilla Games, kugira ngo nabo bazaze. Gira nk'umunota umwe kuko barangira kuko hasigaye iminota ibiri, iyo nemerewe ni ibiri, gira nk'ikintu tubwira tugusezere rwose tunaguherekeza. Icyo nabwira abadukurikiye ni ukugerageza bagakina nabo bagapima amahirwe cyane, kariya ko batsinda nibatsinda amafaranga yabo barayabona, ntabwo ari ibintu byo kuryarya, ni ibintu bifite gahunda cyane. Urakoze cyane rero Felix, kandi felicitation. Kirasheke yawe rwose, iyi ngiyi ugomba kuzigenda ukayibika muri sari wawe, ukajya wabwira ati gena tsindi miliyoni 10 mwe muri mu biki. Chris, reka ngushimire cyane. Dushimire n'abari badukurikiye rero aho mwari muri hose hirya no hino ku isi. Reka dutumike ngewe ubwo nahejo saa 3 kugeza saa 5. Ubwo rero gahunda za bitini zo zigomba gukomeza. Jeff wakoze cyane ndetse na Juma Kaseja ku buhanga bw'ibyuma kabisa, mwadukura ibintu bizima cyane. Dushimira na Gorilla Games badusuye uyu munsi kwa gatanu. Reka tubaherekeze hanyuma twe tuzasubire ku munsi w'ejo. Incamake za saa 3 ziterwa inkunga na Gorilla Games, Serije arabahabaye kugira ngo muganire ibyiriro biba hirya no hino ku isi. Imana ibarinde, njye nari Mihigo Saddam.